Oreyo yene gikundiro hindi bagize abaswa ni rudahuje zama bacye bikababikamo igihunga nanje ndi ruseruka no murego mureye izina rya hamye n'ikimenyimenye namaze kwibika bikarita y'umunyamuryango ndetse n'itike y'umwaka w'imikino wa 2022-2023 nawe zirikana ko kizira kuzarira ku mureye utavangiye bityo dufashe ikipe yacu gutegura insinzi wagura ikarita y'ibihumbi 10 ukabimena mu banyamuryango ba Rayo inaguhesha amahirwe menshi arimo kugabanyirizwa 10% yose ku itike yo kwinjira mu mukino Rayon Sport yakiriye wagura siya bitani kugira inyamibwa ukabana ubwasisi bwo kugabanyirizwa 5% ku itike yo kwinjira mu mukino Rayon Sport yakiriye hari kandi karita y'ingenzi gura 2 gusa ikakwemerera amahirwe yo kwinjira mu muryango wagenewe abakunzi ba Rayon mureyo nyawe kandi fashe ikipe kunoza igenamigambi ryayo ugura itike y'umwaka wose w'imikino hari yazabigura miliyoni ikagushyira mu kanama ngishwe n'amakare yo ukitabira inteko rusange yayifatirwa mu byemezo ndetse ukicara mu cyubahiro igihe yariyo yakiriye umukino igurire sitike ya FES igura 400,000 gusa ugabanyirizwa ku giciro cy'ibicuruzwa na serivisi by'abafatanya bikorwa ba Rayo winjire ku buntu kandi wicare mu cyubahiro mu mikino yose Rayon Sport yakiriye hari kandi itike y'umuringa yishyirwa 100,000 nayo ikaguha avantage nyinshi zirimo no kwinjira mu mikino ya Rayo yaba ya gicuti n'iy'amarushanwa kugura ikarita y'umunyamuryango ndetse na tike y'umwaka urakanda akanyenyeri 72 urwego ukurikiza amabwiriza musanzwe muri n'ingingwa birazwi n'ubu ni mwerekane bwa budasa duterwa ishema na ricurika ikibuga amakipe agacika kukuyisukira ni kipe y'Imana Rayo one team one dream Rayo Sport kwenye kwa sauti bakunzi ba Rayo yacu TV. Iyi ni Rayo yacu TV. Nge ndi Modric. Kuri uyu munsi turaza gukomeza kugenda turebera hamwe ese niki gisabwa ngo Rayon Sport yacu cyangwa se Murera isaro ry'Inyanza wayiduka ishaka bitewe n'iri kunyura ku mutima kugira ngo ikipe yacu itware igikombe cya shampiyona yewe n'igikombe cy'amahoro tumaze igihe duhatanira cyangwa se tumaze igihe dufite inyota kuri ubu rero icyo dusabwa biradusaba gutangira guharura inzira igana kuri ibyo bikombe ariko se ubundi birashoboka niki gishobora gutuma ekipi ya Rayon Sport tabigeraho niki gishobora gutuma ekipi ya Rayon Sport bigeraho ibyo byose n'ahandi wabisanga atari kuri Rayo yacu TV Rwanda imyaka itatirihiritse ekipi ya Rayon Sport itazi uko igikombe cya shampiyona gisa imyaka itatirihiritse ekipi ya Rayon Sport itazi uko gusohokera igihugu gisbisa imyaka irenga itanu irihiritse ekipi ya Rayon Sport itazi uko igikombe cy'amahoro gisa gusa kuri ubu ngubu indoto za buri mukunzi w'ikipe ya Rayon Sport ni ukugera kuri ibyo byombi yaba ibikombe cya shampiyona yaba igikombe cy'amahoro ndetse no gusohokera u Rwanda mu mikino ya CAF Champions League yewe ngo byakwanga tugasubira muri CAF Confederation Cup ariko ngo kandi hose icyo dusabwa cyangwa se icyo abakunzi ikipe ya Rayon Sport bashyize imbere ngo ni ukurengaho bageze muri kimwe cya kane cya CAF Confederation Cup none ngo bakaba bagera ku mukino wa nyuma byanaba ngombwa bakanagitwara ariko se ibyo birashoboka turakwanya ibidutera ishema mu minsi yashize guhera mwaka 2020 mu ikipe ya Rayon Sport nibwo yatangiye kugenda hazamo ibibazo bitandukanye byaje gucamo abakunzi ba ikipe ya Rayon Sport ibice gusa kuri ubu ngubu ugiye kureba abakunzi ba ikipe ya Rayon Sport barasa nk'aho ubumwe bwagarutse abakunzi ba ikipe ya Rayon Sport bari mu mwuka umwe bose intero ni imwe ni ugushakira hamwe icyatumye ikipe ya Rayon Sport yegukana igikombe cya shampiyona kuri ubu nicyo bashyize imbere iyo ugeze muri stade ekipi ya Rayon Sport yakinnye ubona itandukaniro y'ikipe ya Rayon Sport y'umwaka 2021 ndetse na 2022 n'ikipe ya Rayon Sport yahashize bitewe n'uko yari ikipe ya Rayon Sport mu gihe cyashize twakomeje kugenda twumva harimo ibice bitandukanye bamwe ngo bari ishyamba abandi nabo ugasanga ntabwo bashaka cyangwa se ntabwo bashaka kumva ibitekerezo bya bamwe bitewe n'uko wasangaga ibitekerezo byabo bidahuye gusa kuri ubu ngubu iyo ugiye kureba ugeze muri stade nta kindi ubona ubona ishusho y'umupira w'amaguru nziza by'umwihariko
ubona ishusho y'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports nyayo kuri ubu ngubu rwose twavuga ko umwe bwagarutse ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ndetse yewe ugiye kureba icyerekezo ni kimwe one team one dream Oreyo yini gikundiro hindi bagize abaswa ni rudahuje zama bacye bikababikamo igihunga nanje ndi ruseruka no murego umureye izina ryahamye n'ikimenyimenye namaze kwibika ikarita y'umunyamuryango ndetse n'itike y'umwaka w'imikino wa 2022-2023 nawe zirikana ko kizira kuzarira ku mureye nagushidikanya ekipi ya Rayon Sports nidushyira hamwe nk'abakunzi bayo ibyo byose tuzabigeraho gusa ariko nanone ntago byoroshye ntago ari bya burumwe buri kipe yose hano mu Rwanda itangira indoto ari zimwe ari ugutwara igikombe cya shampiyona yewe mu byakwanga igatwara icy'amahoro izo ni indoto z'abatoza bamwe hano mu Rwanda ndetse abatoza batandukanye iyo bagiye gusinya amasezerano ayo niyo bashyira imbere bati nitutabahesha igikombe cya shampiyona tuzabahesha icy'amahoro gusa uwitwara ingingo Francis Cristiano yavuze ko azahesha ikipe ya Rayon Sports ibikombe byombi wakanda agatsinda bakeba bamaze igihe barigarura ikipe ya Rayon Sports bakuru ubu ngubu ariko yakomeje kugenda asaba abakunzi ikipe ya Rayon Sports ati nzakora ibyanjye ariko namwe muzambi hafi muzakora ibyanyu kugira ngo tuzatahereze umugozi umwe kugira ngo tuzarebere hamwe kuko ibyo byose twabigeraho gusa ariko ntibibuze ko hari nyuma Francis Cristiano mu masezerano yasinye ko ibyo byose agomba kubigeraho ndetse agomba kurenza ikipe ya Rayon Sports aho yageze mu kinyi Afrika akayigeza ku rundi rwego kugura ikarita y'umunyamuryango ndetse na tike y'umwaka urakanda akanyenyeri 172 urwego ukurikiza amabwiriza musanzwe muri n'ingingo birazwi n'ubu ni mwerekane bwa budasa duterwa ishema na ricurika ikibuga amakipe agacika ku kuyisukira ikipe y'Imana rero one team one dream one team one dream bakunzi ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu icyo dusabwa twe nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ni uguharura inzira igana kuri ibyo bikombe ese ni gute nk'abakunzi ikipe ya Rayon Sports twaharura inzira igana kuri ibyo bikombe byombi ese ubundi dushyize hamwe byatunanira cyangwa se abakunzi ikipe ya Rayon Sports twese turamutse duhagurukiye hamwe intego yacu ikaba imwe gutwara igikombe cya shampiyona ndetse n'icy'amahoro ntago byatunanira kuko byose twaba tubifite Rwanda nta makuri n'ikirezi cya Kirisito umwami na Muhammedi nk'uko ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ukomeza kugenda bibidusaba mu bihe bitandukanye turabakunze ikipe ya Rayon Sports turi intingingwa nk'uko Jean Lambert Gatare yakomeje kugenda bitangaza cyangwa se bivuga muri iyo publicite mwakomeje kugenda mwumva hano kuri Radio yacu TV kuri ubu rero icyo dusabwa nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports mbere na mbere abakunzi ikipe ya Rayon Sports twese ababishoboye abo abafite ubushobozi turasabwa kwishyira hamwe tukajya mu mafani club kubera ko niyo nzira yoroshye niyo nzira ya mbere yo kuba hafi ikipe ya Rayon Sports ababishoboye rero mwandenya nicya kuri 0788 87 5091 tubafasha kujya mwanya muri fani club kugira ngo mashe kubana n'abandi bakunzi ikipe ya Rayon Sports si ibyo gusa ariko ikindi no gukanda akanyenyeri 172 urwego ugakurikiza amabwiriza ukabanza ukigurira ikarita ikuranga nk'umunyamuryango w'ikipe ya Rayon Sports kugira ngo nawe ubashe kujya mu mubare w'ikipe ya Rayon Sports ifite nk'abakunzi bayo ariko kandi si ibyo gusa ushobora no kugura itike ya sezo nawe ushobora kuyikora uciye akanyenyeri 172 ariko dore igira uti ibindi byose muze tujye ku kibuga twese nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports dushyigikira ikipe yacu ya Rayon Sports igihe cyose yakinnye hunda siloga igira iti tuzayibera urumuri no mu mwijima ijambo meranda ryumva nkumva budala se yamwise neza uwo ni sekamana niba dushaka igikombe cya shampiyona niba dushaka kubyina Murera niba dushaka kubona ikipe ya Rayon Sports itunezeza yese imitima yacu igacya nuko twese nk'abakunzi ikipe ya Rayon Sports intego zacu zizaba zimwe nuko twese nk'abakunzi ikipe ya Rayon Sports ababishoboye tugomba kuyiba inyuma mu bibi no mu byiza gusa kuri ubu nta bibi mbona turi mu byiza gusa kuri ubu rero icyo buri mukunzi ikipe ya Rayon Sports asabwa ni ukujya yitabira umukino ikipe yakinnye ekipe ya Rayon Sports yaba i Kigali aho ikipe ya Rayon Sports yakirira
yaba no mu ntara ekipe ya Rayon Sport izaba yasohokeye muzaze tuyiherekeze turi benshi niyo turufu ya mbere nicyo kintu cya mbere kizadufasha kugera kuri ibyo byose kuko umurindi wacu imbaraga zacu abakinnyi bacu barabikeneye yewe abayobozi n'abatoza nabo bakeneye umurindi wacu ndetse no kukomeza kugenda tubereka ko tubari inyuma twirinda amagambo y'urucantege twirinda abaduci intege twirinda abatwereka ko twayobye twirinda abatwereka ko byacitse iyo niyo ntego nyamukuru niba dushaka ibikombe muze dutahiriza umugozi umwe muze dushyire hamwe dushyigikira ikipe yacu ya Rayon Sport twumve ibyo ubuyobozi bwacu budusaba tubishyire mu bikorwa maze natwe ibindi tubaze umusaruro Dogora bega mitara bayobora majepfo Na polisi igihugu abona bahamya Yo nibuto mutaga nikora ndatima Muze duhere kuri match ya Rwamagana ekipi ya Rayon Sport kuri uyu wa gatatu ku isaha 12 kuri Stade Regional ya Kigali Nyamirambo iraba yakiriye Rwamagana City ni ikipe yo mu karere ka Rwamagana abenshi bakunze ikipe ya Rayon Sport indoto zabo nuko n'ubundi shampiyona bajya kwihagarika cyangwa se ikipe y'igihugu yabatangije imyaka 23 yajya kujyamo cyangwa se yajya gutangira imikino yayo ekipe ya Rayon Sport ibitse amanota yayo yose 9 ariko si ibyo gusa ngo ifite n'impamba y'ibitego bihagije kuri ubu rero buri wese yabigiramo uruhare guhiga ibyo bitego guhiga iyo mpamba ihagije n'ibya buri mureyo birashoboka ko twese twishyize hamwe twese dushyigikiye ikipe yacu tukajya guhindura Rwamagana City tugahakoraje ikipe yacu ya Rayon Sport ibyo byose yabigeraho ibyo bitego byose twifuza yabitsinda gusa ariko birasaba ko twese twishyira hamwe cyangwa se twese duhagurukira rimwe nta n'umwe usigaye yicaye tugomezira urutiri ari yewe rukarwa mayeri yerekane mu kibuga turi mu rugamba rutoroshye urugamba ruri kurwanwa na benshi ariko kandi n'amakipe yose yiyubatse buri kipe yose irashaka igikombe ariko kuri ubu ngubu reka turebe ku ikipe yacu ya Rayon Sport dufite abakinnyi beza dufite abatoza beza dufite abayobozi beza kuri ubu ariko kandi n'abafana turi beza aho iyi shampiyona igeze ku munsi wa kabiri ntawabura gushidikanya ko abafana b'ikipe ya Rayon Sport ari beza kurusha abandi bose ba hano mu Rwanda byakomeje kugenda bigaragara udushya twinshi yewe abakunze ikipe ya Rayon Sport bakomeje kugenda banigaragaza kuri stade ari benshi cyane kuri ubu ngubu rero birashoboka ko dushobora kugendera muri uwo mujyo tugakomerezaho kugira ngo dukomeze turebere hamwe uburyo ibyo byose twakomeze kugenda twese imihigo kugira ngo tubashe kwegukana ibyo bikombe byombi kuri ubu rero buri mukunzi wa Rayon Sport utitaye kuhuri niba uri kure ushobora gukanda akanyenyeri 172 urwego ugakurikiza amabwiriza ubundi nawe ukifatanya n'abandi ariko kandi ubaye uri hafi birashoboka cyane ko waza kwifatanya n'abandi aho ikipe ya Rayon Sport izaza ibiri yaba mu mikino ya shampiyona yewe no mu myitozo mujye mugerageza ababishoboye tugerageze kuba hafi y'ikipe yacu ya Rayon Sport kubera ko nitwe imbaraga zayo nitwe shingiro rya byose kugira ngo ikipe ya Rayon Sport igere kuri byose nuko duhari udahari si mpabe nta Rayon Sport kandi nizeye imana nzakarema gakumba nzakugabirisho abawe bakame reka tubwire umukunzi ikipe ya Rayon Sport utari muri group cyangwa se utari mu zindi utari muri group zishyigikiye ikipe ya Rayon Sport ukaba wibereye muri group zifana gusa cyangwa se zivuga gusa kuri ubu hari group zemeye gushyigikira ikipe ya Rayon Sport nubwo zitari abafani club ariko gushyigikira ikipe ya Rayon Sport byabaye intego kuri bo hari group twariyo twifuza hari group yitwa gikundiro yacu ushaka kuzibamo wanyandikira kuri 0788 4765 91 ukaza gufatanya n'abandi kubaka Rayon twifuza aba bafite slogan igira iti tuzayibera urumuri no mu mwijima oh Rayon one team one dream abaya
Ore yo, hini gikundiro hindi bagize abaswa. Ni rudahushiza ama bacye bikababikamo igihunga. Nanje ndi ruseruka no murego murayo izina ryahamye n'ikimenyimenye namaze kwibika ikarita y'umunyamuryango. Ndetse n'itike y'umwaka w'imikino wa 2022-2023. Nawe azirikana ko kizira kuzarira ku murayo utavangiye.